nkuko twari twabibabwiye tukaba twinjiye mu yindi ngingo ya kabiri amatariki nk'aya ngaya mu gihugu hose mu 1994 jenoside yakorewe abatutsi yari ifite ubukana bukomeye cyane kuko usanga ariho ahantu henshi abantu bagiye bapfa kandi bagapfa ari benshi by'umwihariko ejo twagarukaga mu ntara y'amajyepfo cyane cyane mu prefecture ya Butare ko ari amatariki atoroshye tariki akomeye cyane tariki guhera ku ya 17 ya 18 ya 19 20 ndetse ni igihe perezida wa Repubulika icyo gihe Theodore Sindikubwabo yarari muri kariya gace uyu munsi turagira umwihariko wahitwa ikarama karama hari muri komine ya Runyinya icyo gihe imwe muri komine zari zigize prefecture ya Butare ariko aho iyo prefecture hanaga imbibi na prefecture ya Gikongoro ni umunsi ukomeye cyane ku bantu bikarama tukaba duhaye ikaza hano mu kiganiro Umutoni Florence n'umwe mu barokokiye ikarama tukaba tumuhaye ikaza mu kiganiro murakoze cyane kandi tumukomeza ku itariki nk'ingi ndabizi ntago ari ibintu biba byoroshye murakoze cyane Florence iyo tureba amateka y'ikarama tugaragaza ko na hantu hapfiriye abantu benshi cyane ndagira ngo tunarebe impamvu kuba barahapfiriye nuko bahahungiye abantu bari bahahungiye ikarama baturukaga hehe murakoze Bazire uko twibutse ko dufite akanya ko kwibuka muri iki gihe cya COVID-19 bidutera cyane imbere y'ibindi gushimira nyakubaha Perezida Paul Kagame washyizeho ino gahunda kuko iyo hatabaho ino gahunda yo kwibuka ngo tunakoreshe ikoranabuhanga tuvuga amateka yacu ahari bamwe bari no guheranwa n'agahinda ariko mbere y'ibindi byose ntitwabura kubanza kumushimira na gahunda zose zagiye zishyirwaho zigendanye n'iki gihe cyo kwibuka mwari mumbajije rero ngo byari byifashe gute cyangwa bari baturutse hehe kuki babaye abantu benshi abari bateraniye hariya mu gihe cya mata muri 94 hakagwa abantu benshi nibyo koko haguye abantu benshi kuko kugeza kuri uyu munota hamaze gushyingurwa abasaga 75,000 nibwira ko mu Rwanda hashobora kuba ari nka hakabiri dukuyeho ku rwibutso rwa Gisozi hashyinguye abantu benshi imibiri y'abantu benshi ariko impamvu hari hateraniye abantu benshi twari duteranye tuhateraniye turi ama prefecture abiri ubundi ubwicanyi muri kiriya gice cy'amajyepfo bwabanje Gikongoro ibutare hataragerwaho noneho ibutare bwa ubwicanyi bwahabereye jenoside yabaye nyuma rwose ku itariki 21 z'ukwa kane cyangwa 21 mata muri 1994 nibwira ko Kigali ho bwari gusa jenoside yari iri gusa n'icika intege ariko twebwe niho ibyo 75,000 ndetse birenga uwo munsi umwe wonyine amasaha kandi nayo makeye niho bashize rero ibutare twari dufite umuprefe wari umututsi noneho uko ubwicanyi bwabanje muri prefecture ya Gikongoro bamwe bacitse ku icumu rya jenoside yari ikorewe Gikongoro bagahungira ibutare noneho aho ngaho ikarama hari kuri paruwase ya Gatulika hari kiliziya nini bakavuga ko hari nako si kuvuga ngo bavugaga natwe tuva mu ngo tugenda kuri paruwasi ya Karama batubwira ko nta muntu uhungiye muri paruwasi mu kiliziya upfa noneho rero bakava Gikongoro berekeza ikarama kuri paruwasi bumva ko ariho barindwa bumva ko ariho barindirwa kuri paruwasi ya Karama ikindi kandi cyari gihari mbere yuko jenoside igera aho ngaho ikarama igera muri Butare prefe yumvise ko hari ibiri kubera Gikongoro ubwicanyi bwatangiriye Gikongoro yahise afata abajandarume n'abapolisi kominari abashyira ku mugezi watandukanyaga prefecture ya Butare na Gikongoro witwa Kavuguto aravuga ngo bajye kurinda umutekano kugira ngo ibiri kubera ku Gikongoro bitambuka bikaza muri Butare noneho nduva ari ku itariki 19 mata
muri uwo mwaka wa 1994 niho perezida yimanukiye araza asigamukuyeho kuko atari gushyigikira icyo gikorwa cy'ubwicanyi we yavugaga ko ari ugukora ko abanyabutare babaye abanyuma mu gukora asigamukuyeho arangije aramujyana ni yaniciwe ngira ngo nizagitarama niba atari Nyanza amukuyeho igitaramo yego noneho amaze kumukuraho ashyiraho undi mu prefe wari umuhutu noneho nababa gendarme nababa polisi barindaga umutekano ku itegeko rya prefe bahita baza ikaramo noneho na nuwari burugomestri icyo gihe hategeka imana Deo Gratias yitwaga yari yise cyamakare inkuba yivumbi murumva n'iryo zina ubwaryo riteye ubwoho nibwo yagiye ashishikariza abantu benshi ngo bazi karama kuko ikarama batahazi hari paruwasi gatulika ikomeye hakaba ibiro bya komine Runyinya niho byari biri nibiro by'umurenge nyine wa karama niho byari biri hari centre de santé ikomeye ya yoborwaga n'abazungu aba babikiriho muri pronye hari ikigo cy'amashuri ya secondaire cya privé cyitwa Parege murumva twavuga ko yari nka centre y'umugi kandi ikomeye ubwo rero abo bantu bavuye muri préfecture ya Gikongoro abacitse ku icumu rya jenoside yari hakorewe bazi karama noneho nabandi bo muri Butare nka hitwa Muyogoro nabo bava Muyogoro bazi karama natwe bari mu ngo twari dutuye aho ikarama muri uwo murenge wa karama no muri iyo commune Runyinya twese badukura mu ngo batuzana aho ikarama kuri centre twari abantu bagera barenga ibihumbi ijana kugira ngo tumenye ko barenga ibihumbi ijana urumva impunzi za mbere zahageze ku 11 z'ukwa kane izo zari zivuye ku Gikongoro wari padiri wa paruwasi karama nyine yitwa Ngomira Kiza Francois atangira gufasha impunzi kuzibarura kugira ngo bazifashishe ibiryo bya Caritas no kujya gusaba ibutare ibiryo kuri Caritas kugira ngo bahizo impunzi noneho uko abarura bageze mu bihumbi ijana bisaga abona nawe biranagoranye ariko basi uwo mubare wifatizo w'ibihumbi ijana tukura kuri iryo barura ngo mirakiza yakoze murakoze cyane ugeze ahantu rwose navuga ngo hakomeye ibarura rirakozwe padira koze abaruye abantu ibihumbi ijana umuntu yakwibaza ngo kwica abantu ibihumbi ijana cyangwa se gushaka kwica abantu ibihumbi ijana nubwo bose batashize byasabye imbaraga nyinshi hakoreshejwe iki kugira ngo abantu bicwe murabyivugiye murakoze cyane hakoreshejwe imbaraga nyinshi ntabwo abasivile bikaramo bonyine bari kwiroha mu bantu ibihumbi ijana ndi kuvuga bicanye b'abasivile bikaramo ntibari kwiroha mu bihumbi birenga ijana ntago ari ijana ngo babice babamari niyo n'intwaro zose bari kuba bafite ntago bari gupfa kubishobora ahubwo ku munsi nyawo twibuka kuri 21 z'ukwa kane ubwo reka mbariho nibanda cyane mu gitondo cyaho uhereye nko mu masayini imodoka zikorera muri zakoraga muri ako gace zagiye zisuka abapolisi abasirikare abajandarume baje n'intera hamwe zatojwe ziturutse hirya no hino zije gufasha n'abicanyi baho ngaho ikarama kugira ngo batsemba abo bantu kandi uko hateye bari bahagose rwose hagoswe ku buryo utabona naho ucikira murumva abasirikare n'abapolisi ntago babo bari bitwaje intwaro gakondo abicanyi basanzwe bari bafite intwaro gakondo ariko basirikare n'abapolisi bo bari bafite imbunda n'amagronete noneho abo bicanyi basanzwe bazanye imihoro n'imipanga n'amahiri na za ntampongano ibikoresho byose bya gakondo nuko nyine niko byagenze ubwo umuntu yavuga ko ubwicanyi bwashyizwemo imbaraga cyane n'abasirikare bararasha abantu bicwa n'amasasu gusa cyangwa bararasha intera hamwe zinjira mu bantu kuko umubare w'abantu ni umuntu yibaza abantu ibihumbi ijana umuntu ahita yumva imbaraga zakoreshejwe n'uburyo zakoreshejwe murakoze nk'uko nabibabwiye karama bari bagose
hari ahantu hameze nko muri rompwe no hahuriye imihanda ine abahazi hari umuhanda waturukaga ibuhoro uhura n'uwinyarusange hari umuhanda waturukaga mu gatobwe uhura n'uwo mu bajanja hari undi waturukaga mu gatobwe nanone uzamukiye ku warugondo gutyo noneho barahagota isasu rya mbere ryavuze mu masaa 5 bamwe bavuga saa 5 na 15 ariko kuko umuntu atajya kureba ngo isasu rivuze sanga ahe icyo twibuka nuko ari nko mu masaa 5 iryo sasu ryari nka sinye batangaga ngo barase noneho abari bafite imbunda bararasa bararasa nabandi batera amagrenade noneho bamwe bari bafite intwaro gakondo bakajya bagenda bo biroha mu bantu bica batemagura bacoca ariko abicwaga icyo gihe abatutsi turiho turavuga amateka yo muri 94 ahabwo umugisha nyakubahwa Paul Kagame twese yatugize abanyarwanda ntihakira abahutu n'abatutsi ariko icyo gihe n'abatutsi bicaga abahutu nako n'abahutu bicaga abatutsi nta muntu yobe wayo mateka yego rero abahutu babicanye binjiraga mu batutsi bakica bakica noneho abatutsi nabo bagombaga gupfa nyine kuko bari misiyo y'abahutu n'intera hamwe nabo bose bicaga yari ukwica abatutsi abatutsi bagombaga gupfa rero nabo icyo gihe ntago bicaye ngo batega gahanga bicwe ahubwo birwanyeho bakoresha amabuye bakoresha amategura abafite imbaraga bagatera amabuye abafite imbaraga zitari nyinshi cyane bakayegeranya abandi bakasakambura amategura hafi aho ngaho bakajya babahereza bakirwanaho gutyo abantu bagera ku 12,000 babashije kwambuka bakagera i Burundi kuko abarokotse abenshi nabambutse hafi ya bose nabambutse bakagera i Burundi naho nashakaga kugera kumva imbaraga zakoreshejwe mu kubica umuntu yavuga ngo warokotse yarokotse ate ya nibyo narindiho mbabwira ababashije kwambuka tugeze i Burundi babaruraga 12,000 mu byumve mu bantu barenga 75,000 hakaba hamaze mu bantu barenga 100,000 hakambuka 12,000 murumva ko hari nabaguye mu bisi abasubiye iwabo bakajya kugwayo nuko imibiri myinshi tutarabona nejo tuzashyingura imibiri ndumva igera kuri 75 rero uko barwanishaga amabuye n'amategura niho mu masaa 9 amasasu yarabashiranye abari bafite amasasu ngo hagati ya saa 5 na saa 9 rugamba rwa rukorwa kikiba imbunda bukoresheje imbunda bukoresheje imihoro bukoresheje intwaro gakondo buhangana n'ubukoresheje amabuye n'amategura muri kubyiyumvisha noneho kugera saa 9 rero amasasu abashiranye murumva hari hasigaye ubwicanyi bukoresheje intwaro gakondo n'amabuye kandi urumva ukoresheje intwaro gakondo ushobora kumutera ibuye ryakwikubita hasi nawe ugafata ya ntwaro gakondo ye icyo rero nicyo cyatanze agahenge nanone ubwicanyi bw'amagrenade n'amasasu bubaye nk'ubucogoye ab'intwaro gakondo bahise birara mu nka bajya kuzisahura abatutsi bari karama bari bafite inka nyinshi bamwe bajya gusahura inka abandi bajya gucoca abatahwanye abishwe ntibahwane noneho abasigaye bafite imbaraga baravuga bati mureke duhunge nuko twahunze twerekeza igana ku warugondo tumanuka iya gatobwe nabwo tugenda imihanda yose ku mabariyeri abandi badutangatangira ku migina abantu bagenda bapfa ntimwumve ngo abavuye karama bose bageze i Burundi kuko hari n'abapfiriye mu nzira ese wenda tugarutse inyuma gatoya ubwicanyi bwa buri gukorwa Kigali n'ahandi ikarama butarashyirwa byari bimeze bite mbere yuko abantu benshi bahungira ikarama mbere yuko abantu bava muri prefecture zitandukanye bakajyayo byari bimeze bite cyangwa byari ibintu bipanze by'uko bari buhere muri prefecture zimwe abarokotse bakajya aho ngaho ku buryo bazabasanga bari ahantu hamwe murakoze Nadia ubwo ubwicanyi bwaberaga i Kigali n'ahandi wabyumvise ko ikarama ho bwari butarerura
mbere ya 11 z'ukwaka nicyo gihe nababwiye ko kuri 11 ari impunzi zatangiye kuzikaramo hari itegeko ry'uko nta muntu n'umwe wemerewe kuva mu rugo nka twebweho twari dutuye twabonaga hakurya ko bari gutwika amazu ariko twebwe bari batuye hafi y'ikarama twari tubujijwe gusohoka mu ngo noneho raho impunzi zitangiye kuzikarama ahubwo habaho itegeko ry'ubuyobozi rekane no kubwita ubuyobozi n'ubw'iki gihe icyo gihe hari ubutegetsi hari itegeko ry'ubutegetsi bw'uko nta muturage ngo wemerewe kuguma mu rugo ariko n'umututsi wagombaga gupfa ni utari wemerewe kuguma mu rugo kuvuga ngo muhunga babasaba kuva mu kuvaho ngaho mu kagikarama abahutu basigaye mu ngo zabo kandi batubwiraga ko badukuye mu ngo batwerekeza ikarama ngo kuko hari abajandarume n'abapolisi bo kuturinda ntago bavugaga bo kutwica ariko entre parenthèses murumva ko hari ukuduhuriza hamwe kugira ngo bazatwice byoroshye yego Rwanda dusoza umuntu yakumva urugendo rukomeye abarokotse nzira banyuzemo zirakomeye ubu ngubu uduhaye ishusho y'uwarokoke ikarama na umuryango umaze kwiyubaka n'abantu bameze bate nubwo banyuze amateka nk'ayo ngayakomeye ya murakoze abantu barokoke ikarama navuga ngo batangiye no kwiyubaka mbere y'abandi twatangiye kwibuka twiyubaka rwose muri 95 twagize amahirwe yo kugira umupadiri witwa Masinzo Jerome n'umubikira witwa Gateya batangiza igikorwa cy'umwe n'ubwiyunge jenoside kirangira neza bafata intwaza baraziganiriza bafata abagore bari bafite abagabo babo bafunze barabaganiriza barabahuza baradufasha abanyeshuri bari barokotse jenoside badusubiza mu mashuri turiga ubuzima butangira kuza noneho uko ubuzima butangira kuza umuntu akongera kwigira icyizere cyo kubaho muri gahunda nziza za leta perezida Paul Kagame yagiye ashyiraho ugasanga bacitse ku icumu bari kubakirwa ngo uretse ko inzu bubakiwe zimwe ziri gusenyuka cyane zishaje kandi bamwe badafite imbaraga zo kongera zo kuba bakwisanira abandi nabo hamwe bakaba barazinutswe karama bakigumira muri Butare muri Huye mu mujyi abandi bakaba bari muri Kigali gushaka ubuzima ariko nko mu Rwanda hose abarokokeye karama ntago twaheranywe n'agahinda turi kugenda twiyubaka murakoze cyane kandi mukomeze mwiyubake kugira ngo niyo mpamvu kuba ari ukwibuka abantu biyubaka amateka nk'ayo ngayo n'amateka bakomeye ariko kuba uvuga uti twatangiye no kwiyubaka mu bambere ndizera ko n'abazabakomokaho bazasanga mukomeye reka dushimire cyane Umutoni Florence akaba yarokokeye ikarama mwumvise ibyahabereye amateka biba byarabaye nka gutyo ni amateka maremare umuntu yanavuga no masaha 5 ntayarangize ariko mu gihe tuba dufite nyine nicyo kiba kibitwemerera kuyavuga muri icyo gihe ariko reka tumushimire kuba yitabiriye n'ubutumire bwacu